ayitangwa Kicucu. Ngese ubundi nkubaze ngo urasenga koko kutabimubwiye cyagiye uri gutoha kutabimubajije cyagiye wenda gutoha uri gutangira gutoha kutamubajije niba senga koko ngo ngewe ndakijijwe ukijijwe gute waratose ku munsi wa mbere ndakubujije ariko reka mbabaza ikibazo kimwe rero ye Gigi ndebe umugore yasukwe bwa mbere mu nyuma yibuka ko ari umurokore sibyo buretse gatoya nyereka iyo nimero Godifa nyereka yewe na mana we Nyikwereke gute umva uko bya noneho ubundi iyi video ngo niyo yasajije ibintu ngwino muri big reka nkubwire reka ngewe mbabwire sibyo iyo video wenda ntago tureke sinangombwa kuyivugaho ariko reka mbabwire tutabigendeye no kuyivugaho kuko bashotoye pasta ikintu namaganye kimwe navuze no kuva ku munota wa mbere kubesha umuntu ashaka kugira ngo amusengere ariko yashaka kurebera agapipi ibyo ngibyo ntabwo ari byo ngufite ngabana ku mubiri kwatemo niwe wa ariko uretse uriya mukobwa buriya nk'uyu mukobwa reka nkwereke nk'uyu uyu mukobwa hano ntarimo gutereta sori izo message ngo ngiye gusa none se subona ko nuno mukobwa nawe bari bamuryohereje isa yaragiye gusara nta cyabaye ngo ndatose ngo wamitoherewe ra no reba hasi hazavuga ati umenye ibyinkoze we ibinkoze ni iki koko yaramuriye bro ubanza cyaha kimu cyari kimugereje ku byishimo wakira yamugejeje umva nkubwira ikintu kimwe mutazi nubwo yitwa ni pastor n'umukozi w'Imana ariko yambaye umubiri nawe ni umuntu mu byukuri inyuma yuko ari umupastor nawe ni umuntu afite umubiri nawe arashyuhaguzwa uwo mupolisi ubonye ko nta mugore afite yawigotesha ewe Hakimu we Haki nyoherereza igiceri nkoze igiceri muhere imipuri ya Kigaranozo kwanza umupuri wa Gigari daje ngo wasoza ariko wa mana ntabwo ikibazo rero uko twibanze kuri uriya ukumva kwanza n'uyu nguyu ariko mwanyeretse ifoto ya Gigi wa mana Hakimu ngaho yageze ku mupuri wa Mama Sava ati ndawushaka ngo umupuri wa Gigi ati ndawushaka ubu wabona nanjye wanjye yazawushaka umunsi ariko mbivuze yapfuye none rwose Hakimu ibintu by'umupuri barabimureze kenshi pe nagira mese kamwe niba ari umukozi w'Imana nafate umuhanda umwe w'ubukozi bw'Imana niba kandi abona byaguranye n'amadini dore bari kuyafunga barenda kuyamara nabyiviremo yiyizire mu mipuri namara kuyihaga azagende kwigira mu by'Imana buriya dore WhatsApp yawe ndizera ko utari kuyikoresha dore mama narebye umwana urumva uyu nguyu n'uyu narababujije ariko buriya uwo mupuru waragize ukambwira ngo Hakimu uwo mupuru usa neza buriya yego wa mana ariko hari abana babifitiye n'isuku ureke ibi byacu umuntu agenda agashwekura akagira direde ariko ntabwo muzongera kurya ariko wa mana ntabwo wabonye iki cyana wareba wa munyemanzi ewe mana ahubwo Hakimu yaragozwa kuza umwage mu bashaka umupira wa Mama Sava ngo rero Mama Sava nawe uretse gato Mama Sava rata Mama Sava agiye kuzura kaboze rero namwe Mama Sava nawe nyine ariko shahara abantu namwe nka Mama Sava na Gigi niba ari Gigi ngereka mbabwiza ukuri mu byukuri yego nyine ibyo bintu biba byarabaye kandi ikigaragara cyo ntago Hakimu aba yaranditse ngo namwe muceceke namwe muba mwaramusubije mukamutiza umurindi ubwo rero nyuma kuza kubizana hano ngo ukaza ngo kuvuga gusa byo we babikumariye iki ko nawe wenda nka Gigi yaza kubivuga yaramusabye umupuri ariko urumva ko nawe sheri waratose nshuti agombaga kugira akabanga we ukamukatira ukamubwira ati ibyo bintu ntabwo ari sawa ariko mana ikibazo cy'umupuri hano cyo koza reka mbabwiza ukuri ibintu hano bimeze nabi noneho rero aho bafungiye amadini mw'abantu mw'ibintu biri kubera mw'ino mihanda byo ni ibindi bibazo dore n'ejo bundi bankubise video y'abantu bari mu kabari ku manywa y'ihangu saa 8 umukobwa n'umuhungu bicaye mu nakabari gafite ahantu hari ibiti nyine ariko kongera ko babonaga nta muntu umukobwa aragenda amwicaraho umva birira akantu mwibanga ariko abantu bari kubafata aka video mwana we iriyo video ko nawe nabonye narakabonye ko ka video kamaze n'iminsi gacaracara bakambaye muri view1
iyo umuntu yitwa umukozi w'Imana, iyo umuntu yitwa ngo umukozi w'Imana, umukozi w'Imana nyine ni umuntu twese dufata nk'igitegererezo, ni umuntu uba wumva wabwira amabanga yawe. Nyine sinzi ukuntu tubafata nkaho nyine ari abantu batubikira amabanga, ari abantu batugira inama, ari abantu nyine wabitsa ibanga ryawe wananiwe kubitsa undi muntu. Rero iyo utangiye kubwira umukozi w'Imana kandi ikindi kibi aragasaba umupura ariko atabigendesheje muri iryo jambo ryo kuvuga ngo ngiye kugusengera, ngo ngiye ngo kugira gute, ngo nyereka ngo twatuntu ngo twitwa ngo abana tuba turi ku mubiri ngo turi ku kibero, ngo ufite ikibero, ngo ufite igiki. Ariko Hakimu we, Hakimu ndakubujije. Hakimu ndakubujije. ariko ndababujije. Kandi bano bakobwa nabo ntago boroshye, ngo dufata tutazagira ngo bano bana ntago boroshye, bafite ukuntu bagenda bakambara utwenda dutoya nyine tugusha abagabo. Sami bambabona anyuraho mukubita no mu buru mu maso ku buryo atazongera kwaka umupuri inka yangegeza. ibi bintu ntabwo ngiye mbona ko ari n'ibintu bya danje. Ibi byabaye niko kuri rose ngiye nkubeshye. Ntabwo atari bya danje. Ariko si bya danje gute mwende muri ndudasambana? Sawa nyine turasamba ariko tugasamba. Erega namwe nuko mwijijisha. Nuko ibintu byanyu rega namwe bitajya ku karubanda, nuko nyine wenda bamwe bagira amahirwe make ibintu byabo bikajya ku karubanda, ariko namwe tugiye kureba ibyo mukorera mu bwihisho. Sha ntakagira umuntu sekundi ngo runaka ngo byamugendekeye gutya, runaka ngo video ye yagiye hanze. Jewe umuntu ibyo bintu mwirirwa mukorera abagabo baraza bakabakubita igiceri akakubwira ati nge nkorera ibi bintu, ukabanza ukamumansurira we ingaho rebe video yawe igiye hanze. None hari ubuteye nk'icupa ricuritse, mana mwagiye gukora surgery mwabyana. Hari binateye nabi. Hari babiteye nabi bidaheruka kogosha, bimeze nk'ibisiga, bimeze nk'ibisahira, nango bashaka kugenda gukoresha waxing nk'abandi bana. Ndababujije mwabana. Kugira ngo kankubaze, birashoboka ko umukozi w'Imana ashobora kugira ashobora gusengera umuntu kuriya agasengera icyo kibi wenda biriho biraba. Yego birashoboka. Mwese ni hari abaza bakavuga ngo kanseri iri mwibere akarikanda nimo kakenda kuyituritsa ngari gukuramo kanseri wa. Akaza kajya ku mupuri w'umuntu ngo iki kintu bakiri ku myanya y'ibanga agakubita umupuri akenda kuwucaho no kuwukataho. Ariko reka mbabwize ukuri, ikintu abantu bagomba gutandukanya ni uko impano Imana yarahaye umuntu ntabwo yivuganye. Umuntu bari kumwe bageze ahantu baganira no ku gikorwa, undi aranamubwira ati natose. None se yatose nta cyabaye kubera iki we baganiriye ibyo bintu. Hakimu yaramubwiye bakaganira ku kintu kijyanye n'umupuri, umupuri akagera aho amubwira ngo yatohejwe n'iki. Ngariko ibintu nkoreye we nguranyishe, ni ukuvuga yuko hari ibintu bakoranye, uri kuvuga ari ibintu bavuganye bakoranye ari abantu babiri. Ibyo bintu rero ntabwo nibaza ukuntu wowe uza gushyira umuntu hanze. Buri umuntu ngiye mba numva nashyira hanze ni umuntu ndavuga direka ngende nyine mufatishe ku buryo ariko ngewe nta hantu ngaragara ko icyo kintu nagikoze. Byanga byakunda kugira ngo umwandikire ngo watose, hari ikintu cyari cyabaye cyatumye utoha. Byanga byakunda kugira ngo umubwire ngo we wananguranyishe ngo ibintu nkoreye we, byanga byakunda hari ikintu Hakimu yari yagukoreye, kandi ibyo bintu byabaye muri abantu babiri. Ibyo bintu rero byabaye muri abantu babiri, ngewe nta mpamvu mbona, nta kintu mbona cyo kubizana ku mbuga nkoranyambaga ngo uvuge ngo uje ngo kumusebya. N'ubundi Hakimu niba ari umukozi w'Imana, wenda by'umukozi w'Imana byereka mbishyire ku ruhande, ariko n'ubundi niba ari afite impano muri we, ntabwo iyo mpano ni Imana iba yarakwihereye. Imana igiye gutanga impano ntabwo ireba ngo ngirayiha ngo ngo kubera ko ngo Brian ngo yabigenje gutya, ngo kubera ko ngo Brian atari umukizwa cyane. Iyi Imana igiye guhereza impano irayikwihera, nkuko nanjye Imana ishobora kunyihera impano y'umunwa mwaza nkavuga kandi ibyo mvuga mukabyumva. Rimwe na rimwe akaba ari n'abantu banyizera. Hakimu rero ibyo bintu byo kuza ngo kumusebya, Hakimu ni umusore yambaye umubiri bro, iki twambaye ni umubiri. Hejuru yo kuvuga ngo umukozi w'Imana, hejuru yo kuvuga ngo ni umupasiteri, hejuru yo kuvuga ngo ni umukozi w'Imana, yambaye umubiri. Ibyo arya nibyo murya, ibyo anywa nibyo murya. Uko kuntu kabanda yiwe izani saa 12 ziba zireze zimeze gutya, nawe kabanda yirakora saa 11 ibihaga zimeze gutya. Ibyo bintu rero muze kuvuga ngo ngewe ngo yaransabye. None se agusaba kuki utamuhakaniye koko niba uri umukirisitu?
umuhakanira umucyahe utokesha abadayimoni murebane ubarebe nabo bakurebe abadayimoni ubutokesha uburyo umva ubegezeyo umubwire ati pasiteri mu izina ryese ahubwo noneho utagire kumusengera umuhanurire umubwire ati ibyo bintu urimo ntabwo ari byiza ukamutohera we ugato ukifata ugatohasha ubwo ibyo ari byo byose ibyo bintu muba mwakoranye muba muri abantu babiri ibyo bintu ntabwo ari ngombwa kubizana ku mbuga nkoranyambaga. Hakimu ni umusore, Hakimu ni umwana w'umuntu, Hakimu yambaye umubiri igihe cyose ataragera kuri urwo rwego, ahubwo wenda impano ye yarakuze irenga Hakimu wariwe, irenga ubuhakimu bwe, sibyo? Rero niba Hakimu yaragusabye muri babiri, ikibazo mfite muri babiri mukaba mwaragiranye conversation muri babiri, iyo conversation akaba ataravuze ngo yisubize, akaba atarakwandikiye ngo umucyahe ku munota wa mbere akikubwira ngo 1 minute give me 1 minute uri kumva iyo 1 minute ntuyimwime nawe uyimuhereye wenda Hakimu atangiye kukubwira ngo nyereka ikibibi kiri ku mubiri wawe ngo ubijyane ku munota wa mbere, ahubwo ukemera iyo conversation igakomeza akakwandikira ukamwandikira akakwandikira ukamwandikira akakwandikira ukamwandikira iyo conversation yanyu babiri kagenda ikaba kubera iki wakumva iko kuza kumushyira hanze ari n'ubundi kumushyira hanze ntabwo biri bubuze impano ya Hakimu gukomeza, n'ubundi kumushyira hanze ntabwo biri bubuze ikiri muri we gukomeza kigakorwa. First of all ni umuhungu kandi ni umusore yambaye umubiri, mwabakobwa mwe muri tubaza, mwabakobwa mwe muri tubarika, mwabakobwa mwe muri shinza, none se Hakimu azareba mu ntege zawe abareka gushyuhaguzwa, azareba icyo kibibi kiri ku kibero cyawe areka gushyuhaguzwa. Nawe ni umuhungu afite umubiri, yambaye umubiri mwiza. Rero kumuciraka ari urutega ngo mumwanike ngo mumwanure ngo muvuge ngo Hakimu ngo ni iki yakoze kidasanzwe? Wowe watohejwe n'iki ko wari uzi ko ari umukozi w'Imana? Niki cyajyaga kugutosa? Niki cyagutoheje? ko bivuga ko yamusabye amafaranga undi akayamwima kubera iki yateretse nta mafaranga afite. Okay, ahubwo wenda iyo uvuga ngo byapfiriye aho ngaho. Hakimu yatubwiye ko bamusabye amafaranga yatanga. Hakimu nyine nawe urumva nk'umuntu wari umukozi w'Imana tuzi agomba kuza kwidefanda. Sometimes wenda ashobora no kubeshya, hari igihe tuza hano umuntu akaba yabeshya kugira ngo yirengere, uri kumva? Abo akavuga ati wenda bamusabye amafaranga ndayamwima. None se ubundi we Hakiko wajyaga gusaba umupuri w'undi mwana niyo umuha utwo dufaranga mwa ataraza kugushyira hanze. Ngewe Hakiko ndaje nkuyere mama yanjye ngewe unyibwirire yewe mfite ibibibi mva ni hehe ahantu ushaka kureba ngo iyo mama we unkandira akanyenyeri gusa ndapfuye. So ikintu kimwe ahangaha twumvikana ibintu bimwe. Social media ni icyuma gifite ubujya ahantu habiri. Ahangaha ntabwo umugabo wese, hari abatereta bakoresheje amafaranga. Buri muntu atereta, ubundi gahunda ukuntu imeze, umuntu atereta akoresheje umwanya arimo. Siko bimeze cyane? Buri muntu atereta akoresheje umwanya arimo. Ntabwo nigeze kuva ku munota wa mbere nshyigikira umupasiteri. Turi kumwe? Erega nta muntu umushyigikiye. Ibyo kuvuga ngo icyo ngiyeho ntemera na gatoya. Urimo kunyumva? Tandaraza ngo usengere. Siko bimeze? Ibyo ngibyo no. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Reka mubaze Godifa, Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo tubukoreshe iki? Tubukoreshe. Niba umuntu akubwiye ngo tandaraza ngo usengere, wowe nta bwenge ufite. Kandi ikindi niba byageze kuri level nawe wemera ugatandaraza rero yirebera umupuri. Niba umukozi w'Imana ashaka kugira ngo tandaraza ndebemo musengere, nawe ko gukemera ugafata amaguru Imana yaguhaye abiri, kamwe ukagatereka hirya kandi ukagatereka hino, umupuri ukarebana na pasiteri akareba umupuri nawe ukamwirebera, imipuri bakarebana gutya hamwe. Hari undi dufite uyu nguyu tunaza kuri uyu nguyu. So abavuga ko ntabwo byari bikwiye, ibi yakoze we ni amakosa akabije, hari ibyaha birimo. Ikosa yakoze. So umuntu asengera umupuri ko asengera uretse mubwire Godifa, umva igenge Hakimu nari kubona ko afite ikosa. Ni igihe yari kuba yarandikiye uwo mukobwa cyangwa abo bakobwa, uwo mukobwa akamukumira mu minota ya mbere, akamukumira
aramukumira mu masegonda ya mbere akimwaka akimubwira ati nyereka mu cyumba cyawe, nyereka aho urara, nyereka uko uteye, izana amabere ngusengere, tandaraza ngusengere, akamukumira muri iyo minota ya mbere. Ariko Godfather conversation yarakomeje. Hakimu ntabwo umugore azava mu ijuru ngo narangiza ngamutereke mu nzu. Hakimu bizamusaba gutereta, Hakimu bizamusaba kuvuga amagambo aryohera umukobwa nk'aya ngaya. Yego, nk'aya ngaya. Hakimu bizamusaba kubwira sheri we tujya kuri video call tuvugane, sheri niba ugiye muri dushe reka nguherekeze. Ibyo byari guteza ikibazo, ibyo byari guteza isaga. Ni igihe Hakimu yari kuba afite umugore babana mu nzu, akaba arimo aramucitinga, ari kumuca inyuma, ari gutereta undi mugore. Ariko mu gihe Hakimu ari umusore, none se niba Hakimu ni umusore, nyuma yo kuba umupasiteri ni umusore, akeneye umugore, akeneye gutritinga umukobwa, akareba umukobwa yakizera. Ntabwo Hakimu ari bufate buri mukobwa wese hano, agomba gutritinga abakobwa nka 5 kugira ngo amenye uwo azashyira mu rugo, agomba kwizera. Niba Hakimu akubwiye ngo tandaraza ndebe mu hagati y'amaguru ukabikora, uwo mukobwa ntabwo ari bumwemera, aravuga ati nanjye nitubana undi mugabo nawe azaza amubwira ati atandaraze, uwo mukobwa abyemere, Kizi amushyira ku ruhande. Niba Hakimu akubwiye ngo reka nkure ku mabere nyasengere, ugatega agakurura n'imoka akenda kuyica, arakugira umugore gute? Aravuga ati nahura n'undi mukozi w'Imana nawe azamukoraho. Turi abantu twambaye umubiri, ushobora kunkora ku ibere ngashyuha, ushobora kunkora ku bibero ngashyuha, ushobora kunsengera ndwaye ikibyimba ku kibuno ukagikoraho nabwo ngashyuha. Rero Hakimu nawe nk'umwana w'umusore agomba gukoresha strategy zose zishoboka kugira ngo arebe umukobwa yakunda, umukobwa wamubera umugore. So rero niba mwagiranye